Reka tubasuhuze kandi tubifurize amahoro y'Imana. Abantu bamaze iminsi bavuga amagambo agiye atandukanye, ariko nagira ngo mbabwire ngo umuntu wese wafashe amafaranga y'uwitwa uwiyita mpano y'Imana, dore iki ngiki ni cy'abantu bari kuzira. Dore imbogo nta kindi yazize ari amafaranga yahawe n'uyu mugabo wiyita ngo ni mpano y'Imana. Witegereze neza ureba aka ka video. Ahangaha yamuherezaga nk'amadorari ijana akajya amubaza ngo ariko kuki bakwita dore imbogo, ngo ndakwikundira. Aba bantu bari kujya bihutira kujya kurya amafaranga, bataziho amafaranga apfa, batazi uburyo bayabahereza. Muraje muri ibitambo byayo, n'abasigaye nabo baragenda kandi baragenda ku murongo. Nta kindi kindi kera kirabura n'uyu mpano y'Imana wita ngo impano y'Imana. Niwe ukomeje guteza ibibazo, niwe urimbuye abantu bose. Abatanze ikuzimu arabamaze. Icyanteye agahinda, dore nk'uwo nguwo nagiye kuyaherezwa kuri uyu kuboko, yitwa ngo ni profete, ngo ni umuvugabutumwa. Kuki abantu badategereza igihe Imana izabatabarira bakihutira kujya kurya ibyo batazi iyo bituruka mu by'ukuri? Aya mafaranga ari gutangwa n'uyu mugabo witwa ngo ni impano y'Imana. Nta kindi mwe kuvuga ngo azize ko yavumwe, mwe kuvuga ngo nta uvumwe w'Imana itavumwe. Uraba mubwiraga ngo azakenyuka, yabimubwiye kubera ko ari yamuhangaye, ari kumubwira nabi, kandi nk'umuntu mukuru nyine nta kindi yari kumubwira. Ariko we witegereje ukareba, urabona ko uyu mugore nta kindi azize, azize aya mafaranga yahawe n'uwitwa ngo ni impano y'Imana. Abantu bose mwariye ko ariya mafaranga murye muri menye, byanga byakunda muzayishyura. Muzaba ibitambo by'abadayimoni, muzaba ibitambo bya Satani. Ni gute ushobora kwishimira gufata amafaranga utazi ahaturutse? Amakoma se abyara amafaranga? Ibyo nta bindi ubikora uretse Satani. Satani niwe wifuriza abantu, niwe ugaragariza abantu ko ashaka kubahereza ubukire bwihuse. Ariko tuzi ko umuntu ashobora gusenga Imana ikazamugeza ku bukire, uku guhubuka kuzuye mu bantu, uku kwifuza, uku kugira irari ry'iby'isi riri hejuru, nibyo biri kujya bibuza benshi ubugingo, nibyo biri kujya bituma benshi bakenyuka. Ongera urebe ikarita munsi, ugasanga kandi ibintu abapagani, abantu badasenga bari kwirukamo, ugasanga n'abantu basenga bari kubyirukankamo. Ese itandukaniro rizaba irihe? Wikwibaza ngo dore imbogo yazize iki? Ni igitambo cy'abadayimoni, kandi ni ukubera aya mafaranga ayangaya. Witegereze neza urebe nimba washoboye gukurikirana social media ejo, uyu wita ngo ni impano y'Imana we ubwe yakoze video arimo aravuga ko yahaye dore imbogo amafaranga akanga kubahiriza kondisiyo, ngo niwe wamutanze. Yarabyiyemereye, wowe itonde. Aka video karimo karacara, arangiza mugatangira kwibaza ngo byagenze bite? Ahubwo mube maso abantu mwese muzi ko mwahawe amafaranga n'uwitwa mpano y'Imana. Muraje mukurikire, icyabafasha ni ugusubiza ukamusubiza ibyo yabahaye, ukamusubiza amafaranga ye. Ubwa kabiri nasabye iki? Nicyo kintu gishoboka mara mukwiye gukora. Umunani w'iki w'igipuyo? Bitari ibyo, namwe muraza kugenda gake gake. Wenda kubwira ati hari umuntu watanze imodoka. Reka twifurize umuryango wabuze. Hari umuntu watanze umurima. Kwihangana kandi nta mana reba. Mukanya nibwo imihango yo gushyingura iri buze gutangira.
tukaba dusaba abantu bose ko mwahaguruka mugafasha mugatera inkunga kugira ngo abashe guherekezwa neza cyane ko yari yasabye ahantu agomba gushyingurwa kandi ejo nimugoroba byari byabaye ingorabahizi ubufasha bwabuze ugasanga umuntu akiri muzima mwaramukundaga mwaramuganirizaga ariko yagera ku bintu bijyanye n'ubufasha bukomeye nk'ubu ubutabazi abantu bakabura ni byiza ko abantu bagomba gutabara ariko abantu bose bariye kwa aya mafaranga aya y'uwiyita ngo ni impano y'Imana mwese mube maso musenge kandi byaba byiza nuko mwamusubiza ndagira ngo murabibona iyo ari kuyatanga bari kunywa ibintu bisa n'amaraso naho bwavuga ngo ni amaraso abari kubanywa nyine abari kubanywa reka tubasuhuze kandi tubifurize amahoro y'Imana abantu bamaze iminsi bavuga amagambo agiye atandukanye ariko ndagira ngo mbabwire ngo umuntu wese wafashe amafaranga y'uwitwa uwiyita mpano y'Imana dore iki ngiki ni cy'abantu bari kuzira dore imbogo nta kindi yazize ariya amafaranga yahawe n'uyu mugabo wiyita ngo ni impano y'Imana witegereze neza ureba aka kavideo ahangaha yamuherezaga nk'amadorari ijana akajya amubaza ngo ariko kuki bakwita dore imbogo ngo ndakwikundira aba bantu bari kujya bihutira kujya kurya amafaranga batazi aho amafaranga ava batazi uburyo bayabahereza muraje muri ibitambo byayo n'abasigaye nabo baragenda kandi baragenda ku murongo nta kindi kindi kera kirabura n'uyu mpano y'Imana wita ngo impano y'Imana niwe ukomeje guteza ibibazo niwe urimbuye abantu bose abatanze kuzima arabamaze icyanteye agahinda dore nk'uwo nguwo nagiye kuyaherezwa kuri uyu kuboko yitwa ngo ni profete ngo ni umuvugabutumwa kuki abantu badategereza igihe Imana izabatabarira bakihutira kujya kurya ibyo batazi iyo bituruka mu by'ukuri aya mafaranga ari gutangwa n'uyu mugabo witwa ngo ni impano y'Imana nta kindi mwe kuvuga ngo azize ko yavumwe mwe kuvuga ngo nta uvumwe w'Imana itavumwe uraba wamubwiraga ngo azakenyuka yabimubwiye kubera ko ari yamuhangaye ari kumubwira nabi kandi nk'umuntu mukuru nyine nta kindi yari kumubwira ariko we witegereje ukareba urabona ko uyu mugore nta kindi azize aya mafaranga yahawe n'uwitwa ngo ni impano y'Imana abantu bose mwariye ko ariya mafaranga murye muri menye byanga byakunda muzayishyura muzaba ibitambo by'abadayimoni muzaba ibitambo bya satani ni gute ushobora kwishimira gufata amafaranga utazi aho aturutse amakoma se abyara amafaranga ibyo nta bindi ubikora uretse satani satani niwe wifuriza abantu niwe ugaragariza abantu ko ashaka kubahereza ubukire bwihuse ariko tuzi ko umuntu ashobora gusenga Imana ikazamugeza ku bukire uku guhubuka kuzuye mu bantu uku kwifuza uku kugira irari ry'iby'isi riri hejuru nibyo biri kujya bibuza benshi ubugingo nibyo biri kujya bituma benshi bakenyuka ongera urebe ikarita munsi ugasanga kandi ibintu abapagani abantu badasenga bari kwirukamo ugasanga n'abantu basenga bari kubyirukankamo ese itandukaniro rizabiri ntikwibaza ngo dore imbogo yazize ni igitambo cy'abadayimoni
kandi no kubera aya mafaranga yangaya yangaya ikarita ndi gusaba byose muri kuzumva turi kuzumva itegereze neza urebe nimba washoboye gukurikirana social media ejo uyu mpano yima uyu wita ngo ni mpano y'Imana we ubwe yakoze video arimo aravuga ko yahaye Dorimogo amafaranga akanga kubahiriza kondisiyo buri we wa mutanga yarabyiyemereye wowe itonde aka video karimo karacaracara ngira mumenye yuko ngewe ndenze arangiza mugatangira kwibaza ngo byagenze bitaho umube maso umube maso abantu mwese muzi ko mwaha amafaranga n'uwitwa mpano y'Imana muraje mukurikire icyabafasha no gusubiza ukamusubiza ibyo yabahaye ukamusubiza amafaranga ye ubwa kabiri nasabye iki nicyo kintu gishoboka mara mukwiye gukora umunani w'iki w'igipuyo bitari ibyo namwe muraza kugenda gake gake wenda kubwira ati hari umuntu watanze imodoka reka twifurize umuryango wabuze hari umuntu watanze umurima kwihangana kandi nta mana reba mu kanya nibwo imihango yo gushyingura iri buze gutangira tukaba dusaba abantu bose ko mwahaguruka mugafasha mugatera inkunga kugira ngo abashe guherekezwa neza cyane ko yari yasabye ahantu agomba gushyingurwa kandi ejo nimugoroba byari byabaye ingorabahizi ubufasha bwabuze ugasanga umuntu akiri muzima mwaramukundaga mwaramuganirizaga ariko byagera ku bintu bijyanye n'ubufasha bukomeye nk'ubu ubutabazi abantu bakabura ni byiza ko abantu bagomba gutabara ariko abantu bose barekwa aya mafaranga aya y'uwiyita ngo ni impano y'Imana mwese mube maso musenge mube maso musenge cyane kandi byaba byiza nuko mwamusubiza ndagira ngo murabibona iyo ari kuyatanga bari kunywa ibintu bisa n'amaraso naho bwavuga ngo ni amaraso abari kubanywa nyine abari kubanywa nyine.